Nakora cyane nkateza igurupe imbere. Gurupe imbere. Yego. Noneho n'igihugu ukagiteza imbere. Yego. Cyane. Numva nawe dogiteri, ibintu byose. Ariko ukajya unabyina, unatera n'inshinge abarwayi. Yego, wow. Ihagonze atamaze atakaramo kandi nabyo kuvamo imihanda ibihugu ibihumbi dora dutambagira n'iki kibona aho kubyina agatambatamba. Mfashe umuhanda ngiye kujya kubwira Imana ibi bigeragezo. Don't stop kubibwira Imana, don't stop kubibwira Imana. Nta n'umwe wamagarika kujya kubibwira Imana, nta n'umwe wamagarika kujya kubibwira Imana. Kapfata urugendo ngiye kubibwira Imana. Bravo, bravo, bravo. Amazina yanjye ubundi banyita bene Imana Daniel, ariko ubundi abantu benshi banzi kuri Dani Gaheza. Uzasobanura filime rero? Ah. Uri umufana wa Gaheza se? Bya danger, bya danger, bya danger. Ni iki wabwira ku mubyeyi nibura uba ufite impungenge zo kohereza umwana we hano muri iri tsinda, ngo wenda ashobora kuba yakwigiramo ingeso mbi, ibintu nk'ibyo byose? Wamumara izihe mpungenge? Namumanyije ko bidahari. Hano twiga umuco, icya mbere disipurine ndetse no gukunda igihugu. Kubera ko umubyeyi n'urerera igihugu ntabwo arera abe gusa. Ku bw'iyo mpamvu rero twahereye ku bana b'abaturanyi. Aba bana mubona bose ni abana bacu, ni ab'abaturanyi. Hanyuma tubagezaho icyo cyifuzo, ariko no kugira ngo na wa mwana tubona wasigaye mu nzira, udafite umubyeyi umukangurira kwiga, udafite umubyeyi umuca ku mico mibi, yegera abandi. Yego. Ehe, ni iyihe? Mwarimu wacu arakoze, atwigisha neza, arakoze, arakabyara, aragaheka hungu na kobwa ndetse n'impanga. Yego disi we. Tugarutse kuganira n'abasore bacu b'intarumikwa n'abakobwa bacu b'intarumikwa, ariko reka duhere ku muntu mukuru muri iri tsinda rya Super Kids, abanza tubwire amavu n'amavuko y'iri tsinda. Ese byagenze bite kugeza kuri uyu munsi? Amazina? Amazina yanjye ni Twirakiza Jean, nkaba niga muri senior six. Muri make mvuze nyine urugendo rwacu ni rurerure, ntabwo waruvuga mu minota mikeya ngo rurangire. Ni ibintu byatangiye kera. Twatangiye nyine turi abana bakeya, ko ibintu bigenda bizamuka, abantu bagenda badukunda, bakatwohereza abana, ababyeyi bacu bo muri karitsiye y'inaha bakajya batwohereza abana dufashanya nyine mu kubyina no mu gukina komedi. Noneho ikindi kintu cyongeyeho nyine, turashima Imana y'aho tugeze, yuko yaturinze igihe cyose gishize, usanga nk'amezi angahe cyangwa se umwaka dukora, tukaba tugeze aha ngaha, turashima Imana. Ese buryo mumaze umwaka wose? Uri hafi wenda kugera. Okay, none se iki gitekerezo ubona mu by'ukuri kizabageza kuki, kugira ngo nibura n'umuntu uri hanze cyangwa se n'undi uri inyuma yacu cyangwa se uri hakurya yacu ashobore kuba yakumva yuko ari ingenzi kuba yakwifatanya namwe? Igitekerezo nyine, ikintu bigamije ubundi, ni n'abana birirwaga birukanka ku misozi, bagendesha ibidurugumu, bajya nyine mu mico itari myiza, ariko nk'aha ngaha nkatwe nk'umuryango wa Super Kids, nyine abana bari hamwe, tuba dufite ibitekerezo bizima, tukiga nk'abantu abiga bose nyine, ntabwo twakira abana batiga. Nyine umuntu uwo ari we wese nyine azamo ariko yiga, kandi bikagenda neza dukurikije disipurine abayobozi bacu baduha. Ya, duhere umukobwa wacu, mushiki wawe. Aha, twibutse amazina. Uwase Keria. Kwisanga muri iri tsinda byagutwaye imbaraga zingana iki? Umunsi wa mbere wageze muri iri tsinda byagutwaye imbaraga zingana iki? Byantwaye nyine imbaraga zitari nkeya, ariko nyine nanjye bitewe n'imbaraga byantwaye nyine nakomeje gukora neza. Ndi nk'umuntu nyine ufite impano yo kubyina kandi nkanabikunda. Ni ikihe kintu cyagukuruye kugira ngo ubashe kwifatanya n'abandi? Nyine ikintu cyankuruye ni uko nakundaga kujya kuri TikTok, nkabona abandi bana nyine bari kubyina nka Moriox na Chisilva na Tomorrow Kid. Noneho ubundi nyine nanjye nkabyigana, nyine nkabona ndabibashije kandi nkumva muri ngenda nabikunze. Rero nanjye mpita mpitamo kuzashaka club nyine nko muri karitsiye cyangwa aho nabibona aho ariho hose. Bize Imana rero twimukiye inaha, nabwo mba mbonye ibi ngibi mpita nyuzamo. Yego, hari imbogamizi zimwe na zimwe ugenda ubona muri iri tsinda, haba wenda nko gukimbirana n'abavandimwe bawe cyangwa se abo mukinana, umuco ni mubasha kwigishwa umuco cyangwa ni kwa kundi nyine? Umuco we ahubwo ni nawo wa mbere. Kuko ntabwo wabamo nyine nta muco. Iyo urwanye bigenda bite hano mu itsinda? Iyo urwanye nyine baraguhana, bakanakubwira nyine imyitwarire ugomba kwitwaramo. Okay, duhere muri murumuna wawe. Amakuru, amazina? Banyita neza Pascaline. Bakwita cyangwa witwa? Nitwa neza Pascaline. Yego. Pascaline yiga mu wa kangahe? Senior one. Senior one. Amasomo aragenda? Iri tsinda waryisanzemo ute? Nyine twumvishe ko hari ahantu haba nyine itsinda. Noneho natwe turababaza ngo tuje batwemera, baratubwira ngo batwemera. Noneho tuzamutse tuza aha ngaha tubasabye ubusabe baratwemera. Yego, nta munaniza bagushyizeho? Ntabwo twaje nyine byari bikiri muri poromosiyo. Ubwo n'ubu biri muri poromosiyo. Ukaba wumva ufite inzozi zo kuzaba iki muri iri tsinda? Mba numva muri iri tsinda mfite inzozi zo kuzaba nyine umuntu uzi kubyina, nkahesha ishema iri tsinda. N'igihugu muri rusange, sibyo? Duhere aha Clever. Oui. Amakuru? Meza. Wongeye kwirirwa? Cyane, nshima Imana. Sinzi abantu babonye iyi video bwa mbere, niba turi kuganira n'abana mwagiye mubonamo uduce two ubwo buryo babyina neza. Aba ni abasore b'intarumikwa nyine n'abakobwa b'intarumikwa bazi kubyina. Gira ikintu ubwira abakunzi b'iri tsinda rya Super Kids. Abakunzi ba Super Kids cyangwa ababyeyi badufasha banadukurikirana isaha ku isaha, basabe ko batacika intege, bakomeza kudufollowinga, badutera izo nkunga, tukabana nabo mu byishimo. Ni iki wabwira ku mubyeyi nibura uba ufite impungenge zo kohereza umwana we hano muri iri tsinda, ngo wenda ashobora kuba yakwigiramo ingeso mbi, ibintu nk'ibyo byose? Wamumara izihe mpungenge? Ntamumenyereye ko bidahari. Hano twiga umuco icya mbere, discipline ndetse no gukunda igihugu. Ntabwo wajya muri ibyo byo kudansinga udafite discipline, ntabwo wagize igihugu cyawe, nta naho byakugeza. Bitese? Sawa. Harya ngo uzi kuconga umusoso? Cyane cyane. Amasoso urayaconga neza ukanamenya no gukeza. Byagaje. Ehe. Mu ishuri se wigamo ni izihe mbogamizi uhura nazo? Ya, mu ishuri nigamo, kenshi haba harimo imyitwarire itari myiza, ariko kubera ababyeyi bacu bagenda batuba hafi, kenshi birakunda tukazana amanota meza nta kibazo. Ni gute wisanze muri iri tsinda rya Super Kids? Ya, nabonaga babyina cyane, ndabikunda cyane. Nyine ndabasaba ubufasha, mbwira mwarimu wangu ndabashaka. Ndagenda nanjye baranyemera, ariko nyine ntabwo byari byoroshye. Ntabwo byari byoroshye? Cyane. Kubera iki bitari byoroshye? Nyine cyane cyane bari kuri discipline. Abahanzi se babinspira hano mu Rwanda ni bande? Kizigenza. Cyane, Kizigenza number 1001. Bruce Melody igitangaza. Mumumpere shout out rero, shout out. Okay, tujye imbere. Umusore wacu, amakuru? Hariya mukina comedy? Ya, na comedy, ndi na cameraman na video editor. Hey! Ese ni wowe udusunikiye aya mashusho? Vuga cyane abantu bakumva. Ni wowe udusunikiye aya mashusho ya Super Kids? Njyewe. Ah, uzi kurenza Imana. Kubera Imana nyine nko. Ku ishuri nyine n'ibintu bagenda batwigisha. Yego. Tugenda tubihozahoza hakavamo ikintu. Yego. Wiga mu kangahe se ubundi? Senior 2. Senior 2, ICT. ICT turayiga, ariko n'ukuntu muri geography bigenda bizamo ibintu bya close up nyine, ibintu by'ama video image, photography, imiti ya photography nyine, ukuntu bigenda bizamo. Noneho waza no muri club ukabihuzahuza. Bikagenda bigakora umuti, ukadusunikira amashusho, bikagenda neza cyane. Aha tuduha umusore wacu uri hirya amakuru. Meza. Twibutse amazina. Mwera Frank. Frank, harya watwibwiye wowe? Oya, ntabwo nabibwiye. Producer, engineer, director. Director, byose. Amazina yanjye ubundi banyita Benimana Daniel, ariko ubundi abantu benshi banzi kuri Dani Gaheza. Ah, uzasobanura filime rero. Ah. Uri umufana wa Gaheza se? Bya danger, bya danger, bya danger. Okay. Aha, Frank, ngo bimeze biti? Meza. Dancer. Se ko yitonda cyane? Kugira discipline. Discipline ni ingenzi cyane. Ibi bintu ntabwo wabikora. Hari abantu ubona ukabona nyine babaye abahanzi cyangwa se babaye abasitari, ugasanga birindimuriye mu matabi, mu nzoga. Hano hari umuntu unywamo inzoga muri aba bana? Bahita umva, twahita durangizanya, itsinda ryahita rijyaho icyasha. Niyo mpamvu rero mugomba kwitwara neza, mukagira discipline. Inzoga n'itabi no, sibyo? Nibwo muzaba urubyiruko rwiza kandi rubereye u Rwanda. Wisanze muri iri tsinda gute? Nisanze muri iri tsinda, nari mfite impano yo kubyina, nza kumenya amakuru y'uko aha ngaha hari itsinda ririmo abana bafite impano zitandukanye, nza kwifatanya nabo kugira ngo tuzamure impano yacu. Yego. Ntabwo nta kintu kigeze kikugora? Nta kintu cyangoye kubera ko ababyeyi banjye bari barabintoje kugira discipline. Ese iyo wumva buriya muntu ava ku ishuri agahita ajya mu itsinda, agaciye akabyina, akagira ate, urumva uba utari kuvunika? Uba uri kuvunika? Wapi. Kubera uba wamanaginze time yawe. Yego, that's good. Aha rero uwo musore rero, amakuru? Meza. Umukomediyani? Karame karame. Ah, umusizi? Cyane. Urarenze. Nta wundi muntu w'umusizi uri aha ngaha? Hari uwo nyine, hari abo tugiye dufatanyije. Nko kuvuga nko mu bijyanye no kuvuga amakuru, hari uwo tubifatanya. Uvuga n'amakuru? Ukanasiga? Byo hose ngerayo. Ukanabyina? Oya, kubyina byo ni ibintu byanyihiye. Byarakwihishe? Yego. Ariko ibindi byo urabasha? Ibindi ndagerageza. Umva rero, harya wa muhungu uvugira inka akana gatoya kitwa nde? Ni njyewe uvugira inka. Oya, hari akandi kavugira inka. Ntabwo tuzi izina rye. Bamwita uwo muri Chelsea. Aya ntabwo ari uwo muri Sheri Silva, we arikorera. Bamwita Exos. Buriya se ni hasi abarizwa? Baramurekirisi. Okay, nawe rero uzamurenga ahubwo wowe, nkurikije uko nakumvise. Courage, courage, sibyo? Ongera utemo, ongera udutemo, nibura n'abantu bahite banakumenya. Murakoze. Yego. Ndivuze ati ndi igipiripiri, ndi igipine cy'imodoka. Ntabwo ari uko twe twivuga. Turagira ati ndi umusore wasobetswe n'umuco nyarwanda, ni muremure, ndi gasongo, ngo ndakandagira amabuye agaturagurika, Naho. amasaro abwaye agaseseka. Dore uko bikorwa kugira ngo ubimenye. Dore inka y'iwacu ni umukara, ifite umushumba mwiza bita Mukarage. Dore yanze kugenda imahanga ngo izagenda i Rwanda. Dore irakamirwa abana batindi bakeneka. Dore irataha ivumera, dore irataha ivumera, iry'ibumoso rikayibana umutuku. Guma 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 guma. Naho. Wow, guma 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 guma. Ni icyivugo cya Gaju. Kitubwire nacyo kitukurezeho twumve. Icyivugo cya Gaju: ndi indangamirwa, ndi indashyikirwa, ndi indengabaganizi, uwanyoye ntayoberana. Ibibondo mbihemba umuhondo, ababyeyi nkabaramiza ikivuguto, bakishima bagashisha amatama yabo agatemba itoto, bati genda Gaju nziza uraganje. Ibitaramo byiza nzi kubikesha, urabuze inkwano nta rushinga, abageni beza ninjye mbatanga, ubushuti ndabushumangira, rubanda bati genda Gaju nziza uhuje imiryango. Rutaneshwa ziri mu mihigo ya Rwirugumba, mu nziza nkagira ibakwe ngana ikibumbiro, wankunze mozaho inkuyo ziri cyasha mu rwambariro. Guma guma guma. Guma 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 guma. Wow, mumpera amashyi menshi cyane. Ibi bintu wabimenye ute? Wabikuye he? Nyine hari amarushanwa yateguwe ku murenge. Yego. Hari hagamijwe ngo ni ubumwe n'ubudaheranwa. Igihe none mugenzi wanjye nawe tubana muri iri tsinda. We yasibye? Oya, arahari. Tuvuga amakuru nyine, mbona ko hari impano nyinshi zigiye ziba zitwishemo. Ni uku kuvugira inka byo nabikomoye kuri uwo mwana. Uwo n'abandi mwana. benshi baba bari kuri za YouTube no kuri za TikTok bagenda bavugira inka. Nkabona numva intego zanjye nanjye nazajya mvugira nk'abageni wenda mu bukwe, nkaba MC, ariko n'ibindi byose mbifitemo imbaraga kuko nshaka kuzagera ku kigero nk'ubwo ba Patino bariho muri comedy. N'abanyagiso. Nyagiso niwe maître, ariko buriya se ari Patino na Nyagiso ninde wemera? Wow. Nyagiso ndamwemera cyane. Legend. Ariko hari n'indi mpano nyine mfite nubwo nyigerageza. Ndi n'umuraperi cyane. Oh yes. Ahaha, ngaho rero turapire. S'il vous plaît, amaniga duhora mu ntonganya, tukirirwa mu maganya, tondo tukazinduka tugenda imihanda dushaka ibiceri. Ubu twananiye ababyeyi, duhora duhamagarizwa ngo duhora dufata nk'ibirara bya karitsiye. Mu bukwe turamagara tukavuga amambara amazina yazo kandi tutarabashumba, bidutera mu mihanda. Ubu umutima wanjye arahindanye kubera agahinda. One day hagonze atamaze atakaramo kandi nabyo kuvamo. Imihanda ibihugu ibihumbi duhora dutambagira n'iki kibona aho kubyina agatambatamba. Ubu mfashe umuhanda ngiye kujya kubwira Imana ibi bigeragezo. Don't stop kubibwira Imana, don't stop kubibwira Imana. Nta n'umwe wamagarika kujya kubibwira Imana, nta n'umwe wamagarika kujya kubibwira Imana. Kapfata urugendo ngiye kubibwira Imana. Bravo, bravo, bravo. Ngaho mpera umukobwa rero, courage kabisa, courage, courage. Aha. Ah. Amakuru? Neza. Harya twibutse izina? Nitwa Umutesi Ivy Rurayora. Umutesi Ivy Ariola. Ivy. Wow, maze urivuga neza cyane. Ufite n'izina ryiza cyane, sibyo? Wiga mu kangahe? P1. P1. Ese biriya bintu bikora bivuye he? Uzi ko ninde ubikwigisha ubundi? Ndabyitoza. Oya, ninde ubigutoza? Mukuru wanjye. Mukuru wawe? Yes. Aranyerera cyane nka kuriya nyine ubikora. Abantu rero mutabonye video murayireba ku kiganiro cya mbere twakoranye n'abana bose muri rusange nk'itsinda ryose, kuko ni abana benshi cyane twabuze uburyo tubashyira muri frame yose, ariko hari ikiganiro twakoze bwa mbere twashyize muri frame yose, twabashyize muri frame yose, ikiganiro kigenda neza. Ariko uyu mwana rero ni umwana mutoya, niwe mwana muto muri iri tsinda, ndabeshya? Okay. Ariko ni umuhanga ku rwego rwo hejuru. Muraza kureba mu tuvideo, ndetse n'aha ngaha ndashyiramo akavideo ke ari kubyina. Ni impano zigendera aba bana. Abana bakeneye gushyigikirwa. Abana bakeneye gushyigikirwa, kuko abana benshi bagiye bazamuka muri ubu buryo, ariko noneho aba ngaba bitewe n'aho baherereye basa naho batigeze babona itangazamakuru. Icyiza rero ubu ngubu twabagezeho, twabamuritse. Ubu noneho mushake buryo ki abafana mwese mushake buryo ki mubashyigikira, kuko ni impano nziza. Ariela? Layola. Alayola. Layola. Layola. Mbega izina. Layola. Wiga mu wa kangahe? P1. P1. None se P1, hari indirimbo nziza waba uzi nibura mujya muririmba? Indirimbo. Aho mpera umukobwa rero, courage kabisa, courage, courage. Aha. Amakuru? Meza. Harya twibutse izina? Nitwa Umutesi Ivy Rayola. Umutesi Ivy Ariola. Ivy. Wow, maze urivuga neza cyane. Ufite n'izina ryiza cyane, sibyo? Wiga mu kangahe? P1. P1. Ese biriya bintu bikora bivuye hehe? Uzi ko ninde ubikwigisha ubundi? Ndabyitoza. Oya, ninde ubigutoza? Mukuru wanjye. Mukuru wawe? Yes. Aranyerera cyane. Nka kuriya nyine ubikora. Abantu rero mutabonye video murayireba ku kiganiro cya mbere twakoranye n'abana bose muri rusange nk'itsinda ryose, kuko ni abana benshi cyane twabuze uburyo tubashyira muri frame yose, ariko hari ikiganiro twakoze bwa mbere twashyize muri frame yose, twabashyize muri frame yose, ikiganiro kigenda neza. Ariko uyu mwana rero ni umwana mutoya, niwe mwana muto muri iri tsinda, ndabeshya? Okay. Ariko ni umuhanga ku rwego rwo hejuru. Muraza kureba mu tuvideo, ndetse n'aha ngaha ndashyiramo akavideo ke ari kubyina. Ni impano zigendera aba bana. Abana bakeneye gushyigikirwa. Abana bakeneye gushyigikirwa, kuko abana benshi bagiye bazamuka muri ubu buryo, ariko noneho aba ngaba bitewe n'aho baherereye basa naho batigeze babona itangazamakuru. Icyiza rero ubu ngubu twabagezeho, twabamuritse. Ubu noneho mushake buryo ki abafana mwese mushake buryo ki mubashyigikira, kuko ni impano nziza. Ariela? Alayola. Layola. Mbega izina. Layola. Wiga mu wa kangahe? P1. P1. None se P1, hari indirimbo nziza waba uzi nibura mujya muririmba? Indirimbo. Ni iyihe? Mwarimu wacu arakoze, atwigisha neza, arakoze, arakabyara, aragaheka, nk'ubu nakobwa ndetse n'impanga. Yego disi we. Mumera mwana amashyi. Clap your hands again. Okay. None se kubyina wabyisanze mute? Warabikundaga? Yego. Nuko mama arakuzana gushyiramo cyangwa papa? Yego. Agutereka mu itsinda. Wumvise se bimeze bite ku munsi wa mbere? Neza. Okay, ukaba ufite izihe ntego rero cyangwa se izihe ndoto? Njyewe mba numva nakura cyane nkateza groupe imbere. Groupe imbere. Yego. Noneho n'igihugu ukagiteza imbere. Yego. Cyane. Mba numva nawe dogiteri ibintu byose. Ariko ukajya unabyina unatera n'inshinge. Abarwayi. Yego. Wow. Sha Imana izakurinde pe, kandi igufashe, igushyigikire, uzatsinde. Noneho unamenye no kubyina cyane, uretse ko unabizi ku rwego rwawe, ku myaka yawe. Amasomo akora iki? Uratwika? Oya se, ngambwira isomo ukunda rero. Amasomo yose ndayakunda kubw'impamvu yuko nyatsinda. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Yego yego. Iri tsinda se mubereye umuyobozi, twerekanye teacher, twerekana abandi bose, ariko wowe wari uri hugiye mu yindi mirimo. Iri tsinda mwaritangiye mute? Icyifuzo nk'uko teacher yatubwiye, ariko namwe mwagira akaringushyo kanyu mushyiramo kugira ngo abantu nyine banyurwe, bishimire iri tsinda nyine banasobanukiwe neza. Okay. Murakoze kumpa ijambo. Iri tsinda mwabonye Yego. ni itsinda rigizwe n'abana benshi. Iri tsinda twagize igitekerezo cyaryo, nubwo wenda njye naje nsanga kubera indi mirimo nari ndimo, ariko igitekerezo cyaje mu rwego rwo kugira ngo dushyire hamwe abana nk'urubyiruko, yaba ari nk'iyo kubahugura, kubigisha umuco cyangwa uburere. Hari abana bamwe batanafite n'ababyeyi, hari abandi ababyeyi baba bagiye mu mirimo. Nkanjye nk'umubyeyi ndavuga ngo iminsi 2 yo muri weekend sinkayipfusha ubusa. Wa mubyeyi utabonetse mpamubere, kubera ko umubyeyi n'urerera igihugu ntabwo arera abe gusa. Ku bw'iyo mpamvu rero twahereye ku bana b'abaturanyi. Aba bana mubona bose ni abana bacu, ni ab'abaturanyi. Hanyuma tubagezaho icyo cyifuzo, ariko no kugira ngo na wa mwana tubona wasigaye mu nzira, udafite umubyeyi umukangurira kwiga, udafite umubyeyi umuca ku mico mibi, yegera abandi. Hanyuma uwo asanze ufite icyiza akimuvomeho. Ukaba se umwana hano ni izihe nyungu yungukiramo? Kuko hari ababyeyi bafata ibi bikorwa nk'abantu nyine babuze icyo bakora, sibyo? Ntabwo harimo ababyeyi babikora, babitekereza. Nari naganiye n'umukecuru mu gitondo, arambwira ati bajya kwiga bwa mbere ababyeyi babo baravugaga bati aba bantu ntabwo bazi ibyo bari gukora, bari kutubeshya, ibintu nk'ibyo, sibyo? Ndavuga abakecuru ba kera. Noneho ubu ngubu noneho urabona ko ibi bintu, impano, leta irashaka kubyutsa impano cyane ikaziboostinga. Ni iki wabwira nk'umubyeyi ushobora kuba akitiranya ibi bikorwa nk'aho ari ibikorwa bidafite akamaro? Oya, uwo mubyeyi ikintu namubwira ni uko yibeshya, kubera ko ibi bikorwa bifite akamaro ndetse kenshi cyane. Nta nubwo ako kamaro gashobora kubonwa n'umuntu utari nk'umuhanga, kubera ko ujya wumva ko tugira nka slogan y'uko ibyishimo ariyo ntego ahantu henshi mu gihugu cyacu. Aha rero tuhavoma ibyishimo, hano tuhavoma uburere, uburezi. Tuba turi mu kigo, abarezi benshi ni abajyanama bacu, ni inshuti, ni ababyeyi. Rero aha hantu ni ku isoko, ni ku isoko, harimo havamo nyine abo bafite impano. Abana bafite izo mpano turabashishikariza kuba bazibumbatira neza, kandi tukanabayobora mu murongo mwiza cyane ugendeye kuri discipline. Na wa wundi rero utarabonye amahirwe yo kwigishwa ubwo burere bwiza, turamuzana mu gihe atararengerana ngo agere aho kugongwa n'itegeko, tukamubera umubyeyi, tukamwereka ibizima n'ibitari ibizima akabireka. Ibirangaza bakabikwepa. Ubwo rero niyo ikintu kinini gihari abantu batazi, ibanga rihishemo ni ibyishimo. Abana baraza bakishima, hanyuma kandi hari n'ijambo ry'uko abashyize hamwe Imana ibasanga. Ntekereza ko abana bari aha njyewe bose mbita abanjye. Ni ukuvuga ngo rero Uwiteka nyine ubwo abatureba n'uwo mugisha tuwusabira hamwe. Ubu ni ukuvuga ngo iyo naturiye umugisha ntabwo mwaturiye umwana umwe, mwaturira abana bose nka groupe kugira ngo tuwubonere hamwe. Mu kiganiro twaganiye na teacher bwa mbere, ntabwo mwari murahagera, yatubwiye ko hari ikibazo cya mikoro. Ese wumva byakorwa bite? Ni iki gikenewe? Nawe kugira ngo umwunganire, nibura niba hari igikenewe muri make nacyo ukimenyesha abantu badukurikiye. Yego, nibyo, ibyo yavuze nibyo mugenzi wanjye. Gahunda yo gufasha abana ni ikintu kiba gikomeye cyane. Umwana mukubitana mu nzira utazi ngo iwabo ni he, none ukanavuga ngo ni aho hafi, ariko ugasanga niyo kure. Wanakurikirana amakuru, wamubaza se kuki utiga, ugasanga ni ubushobozi buke. Muri urwo rwego rero twabikoze dutangiranye n'abana bake, ukabona babiri urabafashije, batatu, batanu, ariko aho tugeze abana babaye benshi, kandi intego yacu yari yuko nta mwana wicara atiga. Ukaba waba ufite ubushobozi bw'ayo makayi ukayagura ku ishuri, bishoboka ukabikemura, ariko ubu babaye benshi. Rero icyo twasabaga ababyeyi, igihugu, twabasabaga ko nk'inshuti, abandi babyeyi dufatanyije kurera, twese tukarerera u Rwanda, badufashe, badusapotinge, baduhe inkunga, kuko hano dufitemo abana benshi bavuye mu miryango itifashije, tubazana kugira ngo nabo bakurikirane amasomo kandi babone n'ayo mahirwe yo kuba babana n'abandi. Ariko twasabaga ko nyine badusapotinga kugira ngo bakomeze babone ibikenerwa byo ku ishuri, bazave mu Rwanda rw'ejo twifuza. Ya, dusoze. Gira ijambo rero ubwira Abanyarwanda n'abaduteze amatwi ryikwiyongera kuri ibyo ngibyo nyine uvuze, usige dusoze dutahe. Nk'ibisanzwe, Umunyarwanda cyangwa Umunyarwandakazi, turyohewe n'ubuyobozi bwacu rwose, turabyirata ahantu hose. Natwe hano mu murenge wa Ntarabana twese tuba tugenda rwose turi mu mahoro dukesha perezida wacu, Nyakubahwa Paul Kagame. Turanamushimira cyane. Imana ijye imuha umugisha kandi mwongere uburame. Ikindi, turashimira abantu bose badusapotinga. Hari ababyeyi badusengera, kuko kurera abana bangana gutya ntabwo biba byoroshye. Uwiteka Imana ajya abaha umugisha. Hanyuma tunabashishikariza gukomeza kudukurikirana kandi bakanadusengera, bakanadufasha n'inkunga z'amafaranga tukazibona. Ni ibyo, murakoze. Amen, courage, courage. Kandi tunashimira n'ikigo cyabahaye nacyo turagishimira cyabahaye cyane. Tere yo gukoreramo ya, n'abasore bose n'abahungu bose n'abakobwa mwese mubasha kuba Turabashimira kwitabira no rwose. kwitwara neza. Ibiganiro byacu nakagaruka.